Abakobwa bose wabazanye ku buriri bwawe. Umva nkubwire. Ndabona- Abantu batemera ko nyoboye muri YouTube bazarorere. Batemera ko Nyoboye. Gute? Jaja, nawe wicaye ku buriri, wari warigize umusirimu ngo ni we, ngo umuntu Ngo umunyamashuri. Ngo umunyamashuri wicaye inyuma ya nyamabundo. Oya, ntabwo ari umunyamashuri, ariko ni inda z'ubwenge. Ahubwo yanaje neza. Eh, yanaje neza. Yaje ibeshyanyije kuduhugura. Eh. Cyane cyane wowe. N'uyu. Wari injiji, ngo uyu ni injiji, ngo Na Nzovu. Oya, ni ukuvuga ngo Jaja yaje neza. Mpamvu yaje neza, ariko nawe nibyo bireba ngo ubwiza bw'umukobwa bumugeza ibwami, ariko ubwenge bwe ntibumutinzayo. Abantu bose babona ko icyamuzanye, bahise bakibona ntabwo ari ubwenge, ahubwo yarazanywe no kugira ngo yibonere abantu nyine. Ahubwo wagira ngo nawe uravukana na Jyagera buriya butwe, reba. Mushiki we. Eh. Mushiki we nuza. Naba naravuganye n'ibandika. Uzi ukuntu nawe yagendaga yemera ngo yariye uyu nguyu sha? Uwuhe? Yariye. Oya, umukobwa ntabwo nawe yabona umwenge we. Njya kumwotsa. Nanjye narawubonye ko nabonye kuronora nyine, yarawunyohereje. Oya, jyane cyagiye gonora nyine. Eh, ubaze na Tiyo tarabizi. Jojo, usigaye ukorana nawe. Oya, ntabwo naramuhamagaye video call. Mbwiye ejo ngo umugore ngo mwashwanye, ngo hahiye. Eh, nibyo biri kuvugwa hano muri Jewe rero. Ndababwira ni nyamabono, ni content aba yifitiye. Oya, njyewe nijya ubona ikintu kiro kibugo kiba kiri ukuri, nta content nagira. Mwarashwanye. Ntabwo mbizi, ariko buri Urabizi, Ntabyo uzi kandi none mwashwanye nyine. Uba nyine nkubwire, nk'ubushize hari bigeze kuba ntari mbizi, mbyumva n'uyu aba aribwo njya kubisa ubyibukara. Ni nawe uzana amagambo. Aba aribwo njya kubirebaho. Yego. Ni ukuvuga ngo niba nibyo byabaye, ariko ugiye nkaba nta nkamaro tubonye neza, aranyaruriye, arangaburiye. Ariko byarabaye. Ansize amavuta ku birenge. Iyo muri mu rugo ukaba urimo umubwira ngo wumva ngo arabanga, ariko ngo nimba ngo ejo bundi wicaye n'abana muri kurya umuceri. Oya, uko byari byagenze. Abarimo umutima. Ngo uko byari byagenze, ni ukuvuga ngo iyo abana hari byabaga ari muri vacances, twabaga tumeze nk'aho tubanye nabi, ariko ni ukuvuga ngo twaciye turabinoza. Ejo bundi baraje, mbona yabirakariyemo, ndavuga ati: "Rero bano bana ntabwo bazasubira mu cyaro, tangira ubamenyere." Erega nyina wundi si nyoko. Eh, oya. Abantu babimenye ko nyina wundi atari nyoko. Nyine banza wumve se. Yarushemo abafite. Ambafite, ariko ni ariko ntabwo ukuvuga wamubwiye ko azabana na bariya abana bawe bangana n'umuyugiro. Maze bari kuza baranandesa. Eh? Nkorera Yaje ubu se kubana nawe. Ubu se nkorera abandi, nkorera abandi. Ariko ntabwo umugore yaje azi ko ari bubane n'abana. Ariko reka nkubaze. Yaje mu bana b'umuntu. Nohe, uzi abasore. Uzi ikintu cyambabaje, Nohe, kurusha ibindi? Uzi kuba nirirwa ndya inyama, ndya agasamake, Abana. umwana yarimo arwana ibigori ku ishuri. Cyangwa inyamabumba. Cyangwa ibijumba. Uretse aba Nyamabondo Nyamabondo ikosa yakoze. Yego. Yahubutse kwita asezerano. Oya, ntabwo ari ryo kugira ngo wemere. Barakubwiye. Na mu gitondo agiye. Barakubwiye. Nahita nsezerana. Barakubwiye, barakubwiye. Ibiki? Iriya nzu. Barakubwiye. Iriya nzu ni ibintu byose. Kanywereka ikintu cyaba Niyo mpamvu cyiza. yitwaza biriya Uzi ko byose. buriya Uzi ari baba abatarasezeranye. Ii, Yahita asohoka yaba amwubaha. Ese reka mubwire Esther. Oya, ariko rero Esther. Umwana umwe wenyine. Ikibazo ni uko yase Ngo Yesu yaranyimuye, ntabwo ariho nyituye, ngaho narinuye, ntabwo ariho nyituye. Uririmba, uraririmba. Ndarimba ubutaha unashonje. Okay. Reka ntangire mbahe ikaze mwe mwakoze subscribe kuri Mudasobwa Show. Banyita Theo 7 Pro Speed Drone Kikongo, umuhungu w'abadiaspora. Hano kuri kamera turi kumwe n'abasitari n'abasitarikazi. Tukaba turi kumwe na Nyamabondo, turi kumwe na n'uyu murara bita Turabona abantu benshi. Ariko nyamabondo banza yapfushije abantu baza hano bose ni Ahubwo Nyamabondo ashobora kuba ari umupfumu. Njye ntabwo ndumva. Ikibazo cy'amatsiko. Ntabwo ujya ubona yapusi ihora ahangaha, yapusi ihora ahangaha. Hanyuma ntabwo ari ishyaka. niba tugiye kuganira, gusa ngo uberegeze kugira ngo abantu batumve n'ibikuzi n'icyo bavuze. Niba wasinze wanyweye amabyi muri tuwarete mbi. Oya, njye ntabwo ari byo ko wazimye, nimba ari uko mvuze ngo Tuzanire, wazimye, tuzi. ishyari. Nyamabondo nk'ubu ntabwo yavugira amanga ijwi ryumvikana. Ubwo se ari ukuvugira he? Tugiye kugira slowly by slowly. We, Slowly and by slowly. Ariko se none waguze yanguriye bodaboda. Yewe yewe, umusore ugiterura we. Ubwo Raveri nari nyifite n'ubundi Se muntu. yangure se yo kuva na kera. Oya, iyi nibwo nkikibona iki. Oya, yaragifite kuva kera. Si kibodaboda vuba barengeye kuva twamenyana. Jitafu nawe waguze ikindi gishyashya kijya kumera nk'iki. Jitafu n'ubundi yavuze yuko atazigera sevinga. Ibyo biramureba, cyaba cyiza cyaba kibi, cya mbere nuko nambara inkweto. Nyamabo, abakobwa bose wabazanye ku buriri bwawe. Umva nkubwire. Ndabona- Abantu batemera ko nyoboye muri YouTube bazarorere. Batemera ko Nyoboye. Gute? Njye ntabwo ndazima niba izi ngegera zigifata kamera zikaza kundeba. Sha, Neza baza kuko ari Erega urukundo. Imana yaguhaye urwo rudibizi ko arirwo ruzagutunga. Oya. Usura. Ntabwo ariyo mpamvu. Nawe Imana Ntabwo ariyo yawe mpamvu. utazagutunga. Uretse ko Imana yaguhaye umwenge None ngo urimo urazira iki? Wanywereye no hejuru. We niwe yatwikiye. No mwanyweranye. Narakije umuriro. Se we ntabwo wavuga udakura umugabo w'abantu. Mwana, waretse kumpamagara kubera ko njyewe ni ukeneye kumva ibyo nkubwira. Turi mu kiganiro. Uza kuvangira Menya ko umukozi. abandi bantu bari muri Uramagara bakora. video call mu diaspora wanjye geraho. Okay, twagiye. Jaja, nawe wicaye ku buriri, wari warigize umusirimu ngo ni wowe ngo umuntu Ntabwo yicara ku buriri. Ngo umunyamashuri. Ngo umunyamashuri wicaye inyuma ya Nyamabondo. Oya, ntabwo ari umunyamashuri, ariko ni inda y'ubwenge. Ahubwo yanaje neza. Eh, yanaje neza. Yaje ibeshyanyije kuduhugura cyane cyane wowe. N'uyu. Wari injiji, ngo uyu ni injiji, ngo Na Nzovu. Oya, ni ukuvuga ngo Jaja yaje neza, mpamvu yaje neza, ariko nawe nibyo bireba ngo ubwiza bw'umukobwa bumugeza ibwami, ariko ubwenge bwe ntibumutinzayo. Abantu bose babona ko icyamuzanye bahise bakibona, ntabwo ari ubwenge, ahubwo yari azanywe no Oya, nimba narahageze kugira ngo yibonere abantu nyine. Oya, nimba narinje ibwami Nicyo ubwami kimuzanye. narahavuye cyangwa ndacyahari? Oya, njyewe jya Oya, ntabwo namukundiye, banza wumve. Barakumenye uhari udahari. Jya umva ikintu nakundiye jya. Ahubwo njye Oya. Jaja, ni imbere y'Imana, Jaja, wowe niyo nava muri ibi bintu mugabanya, niyo nava muri ibi ntabwo ugasanga ukiri wawe undi Jaja. Nyamunori nahise musimbura. Utsimbura gute se? Ayi, ntabwo. Utsimbura gute? Epfo nanjye naragusimbura. Nugira izina nk'iryo nanditse. Uragenda ujya he? Wowe nugira izina nk'iryo nanditse. Ii, uragenda ujya. Igihe kikakwandikaho, Inyarwanda ikakwandika ngaho ndi uzaniye kwa musitari. Inde? Jaja. Inyarwanda. Nimwandikaho. Uyu mukobwa Igihe uyu kikamwandikaho. mutega iminsi ntatazagera. Ntabwo byakunda. Wayiteze nayo itagerayo. Inde? Uyu nguyu yageze kwa Irene. Yajya ngo nande? Yagiye ku giti cye. Nyamara burya Yagiye kuri uraciriritse couple. cyane. Wowe uzajyana nawe. Ide yaragushiranye. Yewe. Muri kuvuga ngo Noheli yarazimye. Ejo bundi twagiye muri biriya bintu by'iwacu muzika. Yego. Na twari nyine nari natse umwanya, ndavuga ati uyu mwanya ndashaka kuza kuwushyiramo Noheli tukajyana Aya nta mwanya. mu bandi Ntuzongere. basitari. Uzi ukuntu bambwiye? Ntuzongere. Barambwiye ati yaba ari n'undi turi ko Noheli, ati niwe muntu wa mbere w'ikigo ryo muri shusho media. None kuza muri ibyo bintu. Ndavuga ati ariko njyewe Noheli turahuza, nta kibazo kindi gihari. Umwanya wagiyemo ubusa n'imbere y'Imana baravuga ngo ntabwo yayijyamo. Yari yashyushye. Ah, buretse ibyo bintu ko twe turi mu cya gihe byari bumarire icy'umuntu nayo bukemi. Oya. Ibyo bintu nakuramo inyungu sishobora kubijyamo. Oya, bari kuguha 100,000 ukanajya muri hoteli. Arakubeshya. Mbese none ngiye Nyamara kubuza, njya kubaza. oya. None hari ibintu by'umuntu njyamo. Inde? Njyewe. Wowe bijyamo uba ushaka gucuruza abantu ngo bagendere Ndakubajije, hari ibintu by'ubuntu wowe wakira. bari gucuruza abandi. Curuza abandi. Kuko wowe Nari gucuruza buri kantu, murusha ubushobozi. Ah, ubu tuvugane. Buri nguni murusha ubushobozi. Oya, paraso wabahamagara wewe, niwe bahamagaye. Twari turi kumwe nyine Bahamagaye mu na boss modoka imwe. nyine. Nyamabondo ni umusitari. Abahamagaye. We Nyamabondo ni umusitari. Jaja, kambaza ikibazo kimwe, Jaja. Undenze. Umusitari wa Cyane mbere wowe ku cy'abandi. warazimye, wowe warazimye. Nyamabo, Warazimye. bano bakobwa baravuga ngo Noheli yarazimye, koko nawe ubona yarazimye? Oya, Noheli yarazimye. Muratera imbere. Uzi ikintu cyazimye? Hari umuntu ugira amakosa, niki None cyazimije? njyewe mfite ubushobozi Bw'iki? bwo gukora content 30 zitandukanye, ariko nta bushobozi ufite bwo uticaye ngo uvuge Kiwingo, uvuge uyu. None se Nta yindi. Nta yindi, reka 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 reka. Content yo kuririmba. Uririmba, waririmbye iyihe? Jewe Nohe. mwereka indirimbo naririmbye. Hari indirimbo uzi nsetse y'abakobwa barya iminota 10. Ni umuntu wa Nohe. Yashatse kunyishinga, yashatse kunyishinga. Ii, yashatse kugendera kuri Nyamabondo. Yashatse kugendera kuri njyewe, kandi abari bigeze kubikurega mbere Twabikubwiye. kuko ushaka kwitwara nkanjye, si bigeze kubimurega? Wowe ushaka kwitwara nkanjye kandi utari Nyamabondo, barakubwira ngo itware nkawe Noheli. Nayo ndiravuna, niko bavuga mu Ii. Kinyarwanda. We mweretse barasi yanjye wowe. Balance, Muri abakobwa bari nta hano. kintu- ntabwo agiye Bereke kuguza, balance. ariko kuna nayo- Balance y'iki? Y'amafaranga? Yego, twasanga nta n'umwe udusha ubushobozi kandi biga kuri amacano. Wa betinga na Nyamabondo? Inzoga y'umuntu. Uyu ni umujura yibye kera, afite ibyo yahunitse. Ninde wa betinga na hano? Aba Hano ngaba nawe bavuye mu Nyamabondo utekereza ko nabetinga afite nawe. amafaranga? Jewe na betinga nawe. Ufite n'umuvuga afite. Nawe turabetinga. Turabetinga, tujye no kuri Equity Bank turebeho, tujye no kuri Nta banki ufite. tujye no kuri Zigama. Nta bindi bizima bafite. Naho mfite amafaranga, kuko mfite mukuru wanjye w'umusirikare unyoherezaho amafaranga. Mwari kumumwagira iki? Ariko Nohe, ukurikije n'urwanga abona abakobwa bakwanga, ubu ubona uzabona umugore? Bano nese aba ni abagore. Ubu ubona urwango bano bakobwa bakwanga, nkurikije n'uburyo bagusebye, uzabona umugore? Njye umugore nzamubona, ariko abameze nk'ibihunyira ntabwo nababona. Nta muntu ukwanga. Ntabwo nzabona abagore bazima. Nta muntu ukwanga. Ese barakwanga ngo bakurye? Oya, nuko upfubura nta muntu wakwemera. Wagira ngo namupfubuye. Kandi nicyo kwanga aribyo byanshyira ku meza nkarya, ubwo nakwanga. Oya, ikintu nabonye Noheli, bano bagore. Icara wige, icara wige, ntabwo uriga, ntabwo urasoza. Ndiga kangahe? Uracyari kaminuza. Ariko YouTube ifata abantu Nohe, neza. Nohe, narakubwiye, Nohe. Narakubwiye. Narababwiye mwaga. Nubwo wakanwaye ako kantu wakajyanye. Narababwiye, narababwiye. Saka. Narababwiye mwanga. Ni akanjye. Kumva we. Iyo ndirimbo igiye gusohoka mwe, Ubundi narababwiye. nakundaga nyamamurege ngo narakubwiye amakobwa. Narababwiye, narababwiye banyarwanda we, narababwiye mwanze kumva, igiye gusohoka iyo. Ubu njyewe uzi ko ubu ngubu none nta kibazo nkigira. Ubundi ibintu najyaga ngira ikibazo, ubu none ushatse wagira umpamagara na hano Umva nkubwire. wagiye nkaza, nta kibazo kirimo, kubera ko umuhungu wanjye yaje. Najyaga mbura ukuntu nyine ntarabo. Ubu noneho wawe. Ukuntu widepurasa. Najyaga mbura ukuntu depurasa nsizi neza. Nubwo Do ndebera uburyo Jaja yaje ameze. Inde? Sibyo? Jaja uburyo yaje imihanda ameze, none reba kuntu YouTube imaze kumugira. Jajya, oya. Yabonye abagore. Oya. Kandi yari yaraje Oya. yaruzuye. Yabonye abadiyasipora, yabonye abadiyasipora. Oya, Jaja ni ibintu Ariko yisiga. Jaja nawe yaruka, afite agatwe kabi. Ashaka bya bintu byo kwisiga. Afite Ariko amafaranga. bose nubwo basa Ibiki byo neza, kwisiga? Esther abasha kwambara. Ibiki byo kwisiga? Oya, ariko kanywereka. Ni iki kibi cya Yesu umubona? Uyitonde, ahubwo wagira ngo Noheli avukana na Jajya. Reba buriya butwe, reba. Mushiki we. Mushiki we nuza. Naba naravuganye n'ibandika. Uzi ukuntu nawe yagendaga yemera ngo yariye uyu nguyu sha. Uwuhe? Yariye Jaja. Uyu mukobwa ntabwo Noheli yabona umwenge we. Njya kumwotsa. Nanjye narawubonye ko nabonye kuronora nyine yarawunyohereje. Abantu. Oya, byari cyagiye gonora nyine. Ubaze na Tiyo tarabizi. Jojo usigaye ukorana nawe. Oya, ntabwo naramuhamagaye video call. Kurusha abantu amajwi yabuze, ujye ureba ibintu byawe. Buriya ni uko amera dore. Amaki? Ataza kuvuga amajwi yabuze cyane. Ujya gusobanurira mu miterere yanjye n'imyumvire yanjye twakoze, niyo bitavuga uba ugomba kunyishyura, kuko njye ntabwo ndi umutekinisiye w'iwawe. Njye navuga wese. Wabyumvise? Namugira inama. Hanyuma twikomereze. Kiwingo yagufashe mu bitugu ubu nk'umugore wawe, naramuka abonye iyo shusho. Usibye na Kiwingo. Ariko aka niko ndimo ni akazi. Ejo se nawe urimo kuvuga ngo Hanyuma barambwiye ejo ngo umugore ngo mwashwanye, ngo hahiye. Nibyo biri kuvugwa hano muri Njyewe rero Ndababwira ni nyamaboro, ni content aba yifitiye. Oya, njyewe nijya ubona ikintu kiriho kiba kiri ukuri, nta content nagira. Mwarashwanye. Ntabwo mbizi, ariko buri Urabizi, Ntabyo uzi kandi none se mwashwanye nyine. Umva nyine nkubwire, nk'ubushize hari byigeze kuba ntari mbizi, mbyumva n'uyu aba aribwo njya kubisa ubyibukara. Ni nawe uzana amagambo. Aba aribwo njya kubirebaho. Yego. Ni ukuvuga ngo rero niba nibyo byabaye, ariko ugiye nkaba nta tubonye neza, aranyaruriye, arangaburiye. Ariko byarabaye. Ansize amavuta ku birenge. Iyo muri mu rugo ukaba urimo umubwira ngo wumva ngo arabanga, ariko ngo nimba ngo ejo bundi wicaye n'abana muri kurya umuceri. Oya, uko byari byagenze. Abarimo umutima. Ngo uko byari byagenze, ni ukuvuga ngo iyo abana hari byabaga ari muri vacances, twabaga tumeze nk'aho tubanye nabi, ariko ni ukuvuga ngo twaricaye turabinoza. Ejo bundi baraje, mbona yabirakariyemo, ndavuga ati: "Rero bano bana ntabwo bazasubira mu cyaro, tangira ubamenyere." Erega nyina wundi si nyoko. Oya. Abantu bimenye ko nyina wundi atari nyoko. Nyine banza wumve se. Yarujemo abafite. Ambafite, ariko ni Ariko ntabwo ukuvuga wamubwiye ko azabana na bariya abana bawe bangana n'umuyugiro. Maze bari baranandese. Eh? Nkorera ubu Yaje kubana nawe. Ubu se nkorera abana, nkorera abana. Ariko ntabwo umugore yaje azi ko ari bubane n'abana. Ariko reka nkubaze. Yaje mu rugo rw'umuntu Nohe, wabyaye. Asanze abasore. Uzi ikintu cyambabaje, Nohe, kurusha ibindi? Uzi kuba nirirwa ndya inyama, ndya agasamake, Abana. umwana yarimo arwana ibigori ku ishuri Cyangwa ikijumba. cyangwa ibijumba? Ntabwo iryo kosa rizongera. Reka reka. Reka, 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 Umugore reka. namese kamamenye ko agomba kubakunda ku kibi n'ikiza. Aho agomba kubakunda. Ese araruciye ngo azakunde cyangwa N'ubundi agende. akabwira umwana umwe ntiyabuza abandi abana. Azabakunde cyangwa agende. Njye nta Mbese umwana wambwira ati uri igitare turyamane nkurongore. Inde? Umugore yiyubaha. None se ubu ngubu none tuba tuvugisha ukuri, abo bose twicaranye si abagore bafite imyenge? Nyamabondo, uramutse ugize amahitamo yo guhitamo umugore ushobora kurongora hano muri aba mwicaranye hano, ubona warongorana? Inde? Wowe uramutse ugize amahitamo. Umva hano, umva hano hazima, yego uretse Uretse aba ajya Nyamabondo yakoze Nyamondo ikosa yakoze. Yego. Yahubutse kwita asezerano. Oya, ntabwo ari njye kugira ngo wemere. Barakubwiye. Na mu gitondo agiye Barakubwiye. nahita nsezerana. Barakubwiye, barakubwiye. Ibiki? Iriya nzu. Barakubwiye. Iriya nzu ni ibintu byose. Kanywereka ikintu cyaba cyiza. Witwaza biriya. Uzi ko buriya Uzari baba abatarasezeranye. Ii, abamwubaha. Yaba mwubaha. Ese reka mubwire Esther. Oya, ariko rero Esther. Nta mwana umwe wenyine. Ikibazo ni uko yasezeranye. Oya, ntabwo aricyo kibazo. Nibyo bintu yitwaza. Mbese umugore wawe yanga abana bawe? Ni oya, ni banza wumve se, ni ukuvuga ngo mbere yarabangaga, ariko ubu ngubu uko ibintu biri ku murongo ntabwo bizongera. Ubwo nibyo gereza bizaba bafitanye abindi. Ariko wabanje kumushyira ku murongo. Njye se namushyira ku murongo? Reka njye ntabwo nakora ko nshwana n'umugore. Ufata amafiriti ukamira. Hakurya Nta kureba ngo abana bari kurya ute, nta kureba ngo akana kangana Uvuze guki? Ikiganiro mwakoze ejo bundi, nimba ari ejo, nimba ari cyari hari muri gusangira n'akana gatoya k'inzobe. Kariya kana nako kaba iwacu ku Gisozi. Nta kureba umwana ngo ajye afata n'akayiko gutya amutamike, ari kwimiragurira Buriya rero nubwo abagore batabizi, buriya ureze abana b'umugabo neza ubona ibintu byinshi. Buriya iyo ufashe umwana, abana b'umugabo yazanye ukamukunda. Wajya na santima z'abana. Ugira umugisha nawe. Nuko nta santima zawe. Wajya na santima z'abana agira. Oya, n'ubundi yarujemo Nyamabondo aramugaburira. Abantu b'Icangugu turaziranye, barikunda. Icyo nicyo kintu ugomba kumenya icya mbere, yego. Barikunda. Icya kabiri, bakunda amafaranga. Icya gatatu, bakunda icyubahiro. Icya kane, bakunda kwicira junior, bajya baca bagufi, ntibaganduka ngo bikunde. Niyo bagandutse Kandi nawe uri umunyacyangwa. Of course, iyo bagandutse bisaba kugira ngo wa muntu abashyireho igitsure, ntibavugirwamo. Mbese mu yandi magambo, ntabwo bavugirwamo. N'abanyamabondo arashoboye kuba yarabwira umugore ngo tuza, kandi ugomba kubyumva. Ariko ubundi abantu abagore b'iwacu cyangwa ntabwo tugiye twahuza. Kandi bajya bavuga ngo iyo bashaka. Oya, aba ari umuriro, aba ari umuriro, aba ari umuriro. Wese aba azi système ye. Aho ngo ushaka umunyacyangugu, arashaka umunyamuhanga. Icyakora. Cyangwa ashaka undi muntu wo hirya iyo ngiyo, ariko Nyamabo, nakubajije uramutse baguhaye amahitamo. Nyamabondo dore atangiye kubitekereza, uriya mukanya nawe yafashe umwanzuro. Araba yafashe umwanzuro. Ntabwo ari ibintu natekereje. Uramutse ubonye amahitamo yo guhitamo. Nk'umuntu wabaye ikirara, ndimo ndibaza kuri uwo muntu wambaye itimba, uriya wambaye itimba Uraza sinkizi. si umunyamakuru. Wahise. Akorera fisi, bakora mu diaspora, umwe witwa ngo ni Twikomereze. Hanyuma Nyamabo, uramutse Baranishura uriya boss. Mwemera uba hanze. Nyamabondo. Abo zino aya mabanda akoresha. Ryari bazimuhaye? Ryari? Meze nka Ari mudasobwa. isoko. Ubwo rero ndabirukanisha mwese. Igiciro ashyiraho icyo ari cyo. Ikihe? Uriya Igiciro boss wo cy'iki? hanze. Abakozi. Nazo rero ushaka kukimenya. Cyane. Ko sha urimbwa koko. Uzi impamvu? Njyaye ntabwo najya mbahemba, nashaka byinshi. Njye nuko mbanze. Nawe yahamagara ngo bikunde, wahamagara. Reka ngo uhamagare se. Eh? Nkajya nishyiraho ubwanjye. Ukishyira. Kanjye buriya. Inde? Akajya akazi. Bategetse. Njye ntabwo njyewe rero Umuntu bamuha 15. Twa kareka. Nyamabo iracana, bavuze ko yazaga yicaraho buri Njyewe twagize, umva se, njyewe rero mu diaspora. Ariko ameze nka mudasobwa. Ubwo Noheli, njyewe nkorana, njyewe mbanye njyewe nkorana no mu diaspora, yemeje ko dukorana, ntiwangura uwo mpamagara, ntiwangura n'uwo ngira. Agwa neza. Muri icyo, uzi ikintu kibaho? Nyamabondo ntabwo yapfa kwemera. Ibintu mujya mukorera mw'inyuma mujye mubihisha, ntimukabigaragaze kuri kamera. Ibiki? Ibyo bintu nyine mujya mukorana ntari Kugira ngo Eh? Why not? Hari utundi nari nabonye mwari mukoranye. Uriya rero nawe ni umwanzi w'ibyiza, abantu barishimye ngo ntabwo ashaka ko abantu Oya, hari utundi tuntu nari Oya, ariko mbonye mwari mudasobwa nawe nk'inshuti yanjye biragomba guhindura biriya bintu uzana n'umumotari ukajya kumuhamagara ngo yishyure motari. Oya, niba uri buhagurukane batanu, ntabwo ay'aba bantu batanu basuye, kuko wenda twebwe, kuko n'ubundi wayaduha ntacyo dutwaye, ariko se n'abamotari umunyezagara baratesha, ariko uzaza rubangana. ubona buri munsi uhamagara. Turi. Nanjye ndiyishyurira akayashyiraho. Oya, nyine icyo ushaka kubwira. Cyangwa njyaga Oya, twishyura. urumva ko nawe umaze gutera imbere. Njye ntabwo nigeze muba gushyura, hari na rimwe nakora gushyura. Okay, twikomereze nyamabo. Amahitamo yawe muri aba bakobwa, uwo wagira umugore ni iki? Oya, njye ndiyishyura, njyewe ndaza. Oya, rata banza usubize icyo kibazo. Niwe wabimbwira ati ibintu bihindura, njye ndishyura, umubosi akaza kubashyiraho niba mvuga amagambo. Oya, niko biba Najya kwanga bimeze. Abantu biyishyurire ayarenzeho aho kugira ngo dutegereze ngo Nyine byo bikorwa ati mushyire muyarenze. Umva, iyo content iyo ntuza tubireke byumvikane. Iyo Byumvikanye. Oya, ikigaragara cyo utinya shobuja. Atamutinya se Mbese ubundi wareka yakora iki? guteka? Burya umuntu wubaha ku mubosi we aba ari ikirumbo, kereka ba babosi ba kasa mutwe nabo bigize ingegera, ariko ari umubosi. Oya. Noheli bamera nk'ahantu bamuha amafaranga agahita avuga ngo ikiganiro cyanjye ntikirebwa, wumva kwishyira hejuru kwe. Ngo ntikirebwa, ngo niba wamaga 10,000 ubwo uzama 15. Ariko niba inda yazarurije ibiciro, Igihe hari ibintu ibintu uko byahenze. None se Nawe rero. None se iyo kitarebwe bwo urayamusubiza? Urayamusubiza. Inde? Yewe, umbwire. Azabi Bya bintu niba ntabwo ari- kitarebwe nabyo Kandi kumumagara. uzi ko ari ahantu ukora kikagera. Ariko mureke mbaze Noheli ikibazo kimwe: ko yaje ari umupasiteri, none akaba asigaye yambara nk'abarara, byagenze bite? Pasiteri se babinywa mu cyayi? Waje wigira Babirya mu umupasiteri, none wigize Nigize umupasiteri se? Irirya koko, inda iri inyuma irirya koko. Niba wenda apfuye we wagira ngo igezemo. Nyamabo, reba hano nyamabo, ndayicaye, rebe n'ahantu hanini. Ntuzi ikibazo njye ni jyewe wimbwira nkigira imbere se. Buriya nyamabuze ikintu gihari. Reba yose nawe yambaye. Imana ishimwe ko abana baje mu kiruhuko. Hari uko bazasubirayo. Ugiye guca akajagari. Ntibazasubira kwiga. Oya, ntabwo bazasubira kwiga aho bigaga, bagomba kwiga i Kigali kandi Reba uzajya ubaha. Ikintu gihari, oya, nyamubona ko afite icyo aruhira, ubwo sikora bwose nyamabondo yakora afite icyo aruhira, ariko nkawe abana bawe ibiganiro 3000. Oya, nta kibazo. Wowe. Nitwa ndi wa wundi utavugana na Patrick. babiri. Gira amata se? Eh, Ntabwo mukunda? Ntabwo ari cyane nka bariya babiri. Ahubwo gira, oya, gira Ujya ukunda no kumushikira. Oya, uva nkubwire, gira baragiye buriya abana bose mbafata Ubwo kimwe. ugiye ntabwo ari bugaragare. Uva nkubwire rero, mba ngusobanurire, gira amata na Anje baratandukanye, kandi gira amata ni mukuru, kandi gira amata we urabyumva, we atandukanye na bariya. Gira amata ibintu byinshi wabibonera hafi kuko aba ku Gisozi. Abahe? Kwa mukecuru ku Aba i Gisozi. Kigali. Ii. Yego. Bararaba mu Abatsinda ntara. Man. Urumva tuzabona niba unatamika Anje, wibaze impamvu ntatamitse uriya. Ii. Uriya yariye ifiriti, Yego. yariye akanyama. Abibonera ku gihe. Eh, okay. Eh, ni ibyo rero Njya buri nibaza impamvu. Oya, dore kano kanyambwira muhamagaro katitegera hano hari minota 10 ishize, ariko abandi urumva kuzajya ii. Noneho Anje nkunda intoki ze. Anje. Zimeze ute? Umva rero, wa mukobwa wiza wiza Kwirirwa nyanje. kunyagaza. Kwisa, ariko Anje nyine yisubira kwa mukecuru kwa gatanu. Vana imikoshi inyuma mu buzima bwawe, subira hariya wari wicaye cyangwa utuze. Ii, yagiye kwa ntabwo ari kure Abazimuka. Cyangwa yamuvuka ko ariko se yakuriye mu rugo, se yabaga mu rugo Noheli. Ninde se wahakoreye? Yakuriye iwawe. Yakuriye iwacu kwa mama wanjye. Mushiki wanjye aturanye n'iwabo wa Rero ngo Nyamaboko. ntabwo azi. Ntabwo nakoreye iwabo. Ngo ntabwo Ibyo nzi. bintu iyo biboneraga Nyamabona yarakugaburiraga. Inde? Wowe. Mfize isaha. Ntabwo yabivuze, ntabwo nabivuze ko ari mama wanjye. Ni content. Timote arahari, Timote dore nguriya arahari. Mama wanjye yarakubonye rero, avuga ati umwana wanjye yarakuze. Njyewe. Noheli na Nyamabona barumvikana Njyewe. kuko bashwanaga. Ariko Noneho muri abavandimwe, muri abavandimwe. Yewe, baza wumve se, mama wanjye yaje mu rugo, Timote yarahari, sinzi ko na Noheli na mama wanjye banaziranye. Se ubu Noheli akiri umwana? Noneho mama wanjye yinjiye, baza n'uyu nguyu nawe yarahari, n'uyu nguyu yarahari. Mama wanjye aravuga ati we takana kanjye karakuze, yewe we. Hari abana. Baje gufungwa, Noheli waje kunsimbura asigara mu rugo. Eh. Nyamabo, abana hari utuntu tw'udukoryo bajya bakora cyangwa tw'udukosa muri karitsiye. Noheli akiri umwana yari amezi 3. Ntago muzi. Mama yarakubagana. Oya, ntago muzi, namubonye akuze. Ahubwo mama wanjye niba amubonye biramunezeza cyane, aravuga ati yewe we, tibura Imana ikura umuntu ahabura ukuri. Ukurana gute? Koya Noheli. Nyamabona arasetsa uzi cyakora hari umugani uvuga ngo abafite inkwi barya ibibishye. Ibihiye. Ibihiye. Uransekeje. Gute se? Bafite inkwi barya ibihiye. Nyine nkusekeje gute Nohe? Njye ko ntari nkuzi, twahurwaga n'ibiganda. Mama wanjye kandi yamwicaranye nawe warabivuze, urabika ko nibwo yarahari. Kankwereka Timota nubwo mufite ibyo mupfa. Ariko uwo muntu uhora umbwira mfite ibyo mpfa nawe, nta sambu nsangiye nawe. Ariko musangiye mupfa abagore. Twasangiye umugore. Bapfa abagore. Ii, murimo gupfa jyajya. Uwo muntu ujya umureka ukajya umubwira hano naje kuri Mupfa mudasobwa. jyajya. Nta kintu uwo muntu mba nkeneye Caca kumuvuga. nuriya. Ntabwo nkeneye kuvuga abantu. Jajya. Aragiye Kuvuga abantu na byararangiye. Hindura, hindura system. Ibyo kuvuga abantu simukeneye. Jajya. Urore. Ibyo bintu byumviye aha. Iyo ubona abagabo babiri bari kurwana. Icya mbere cyo, bano batipe baraharara, bakunda abagore bashyashya baje muri social media. Baraharara, bano batipe baraharara, bakunda abagore baje muri social media bashyashya, nabo iyo bamaze kubarebamo babatera k'inyuma. Ariko uzi ko kugira ngo wemere muri bano bakameramani bose bari hano, cyangwa bano bantu bakora imirimo tumeze nk'iyo dukora, keretse niba ntazi, nta muntu wakwifuza kurongora umuntu muri social media. Aya barabarongo. Kubera umunwa wabo. Abaraye kwa Esiteri batatu se nuko batari abanyamakuru? Ushatse uyu nguyu uvugamo, ushatse ko nawe mbona ari umutindi, abandi ni abaye. Uwiza amarere se? Undi? Uwiza amarere. Uwizamara we ni iki se? Si umutindi yambara bodaboda? Hanyuma se uwo wundi wari kuvuga hano Yaguha iki? we ntiyari ariyo? Nyine we Oya. yaguha iki? Uriya we yaguha iki? Yego urate. Nyine we yaguha iki? Nawe yaraharaye. Bose ni kimwe. Nawe reka tukabaza uyu nguyu. Uburyo imbaga. Kuko uyu nguyu ari mu ndazi, vugisha ukuri. Abantu baraharaye koko? Yes. Baraharaye. Yego. Ntabwo ntuzaraharaye. Inde? Ase ninde waharaye? Cyane. Ntawaharaye. Ahubwo bakuguriye n'ikariso. Zimu kararangiye, agasuzuguro kararangiye. Yes, nagwabire makuru kure. Nshuti zacu mudukunda kandi mudukurikirana, turabakora twose ku mutima. Muturebe, mudukunde, mujye kuri Mudasobwa TV Show. Nakagaruka, cawu cawu. Simbuka dore haragiye kuzima. Narenze igiye kuzima. Turabakunda. Hanyuma Imana ibahe umugisha. Tugiye kubaha indirimbo yitwa Narababwiye kuri Noheli. Ababarikiwe sana. Akoze kuririmba jaga. Of course. Ririmba twumve. Ndirimba nanjye mume ndirimba. Aho nari ntuye ntabwo ariho nyituye. Ngo Yesu yaranyimuye, ntabwo ariho nyituye. Ngaho narinuye, ntabwo ariho nyituye. Uririmba, uraririmba. Ndarimba ubutaha unashonje. Okay, reka tubashimire bakunzi ba Mudasobwa Show. Ikiganiro cyari icy'abantu bafite umunwa mwinshi munini. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Nge ndi Theo 7 Pro Speed Drone Kikongo. Si mwebwe se? Kikongo. Abundi kuzima twarazimye. Uzi igihe nazimye? Nzazima nongere nawe. Arakubeshye. Inzovu se? Niwe wagiye Kimironko.